Ndagusojeho neza amatwi muri aka kanya urasuzwa na Padiri Janvier. Ngiye kukugezaho abatagatifu duhimbaza tariki ya 9 z'ukwezi kwa 9 buri mwaka. Tariki ya 9 z'ukwezi kwa 9 duhimbaza abatagatifu Pierre Claver, duhimbaza mutagatifu Omer, mutagatifu Osman na Osan. Ngiye kubagezaho ibyaranze ubuzima bwa mutagatifu Pierre Claver. Mutagatifu Pierre Claver yavutse mu mwaka w'1580, avukira mu ntara ya Catalogne muri Espagne. Arangije amashuri i Barcelone, yiyeguriye Imana mu muryango w'abayezuiti, yinjiyemo afite imyaka 20, ariho yatangiye novisia i Tarragona. Bamwohereje kwiga mu ishuri ry'i Mallorca. Ahageze amenyana na mutagatifu Alphonse Rodriguez, umufrere mugenzi we nawe w'umuyezuiti, baba inshuti. Akaba ari nawe Alphonse Rodriguez wahaye Pierre Claver igitekerezo cyo kuzajya kwamamaza inkuru nziza muri Amerika, umugabane mushya wari uvumbuwe, bakumva bajya kwamamazayo ivanjili ya Kristo. Abisabye ubwe umukuru w'umuryango Pierre Claver bamwohereje i Cartagena muri Colombia muri Amerika y'Amajyepfo, ari naho yaherewe ubusaserdoti mu mwaka w'1616. Iyo myaka yahuriranye n'igihe abirabura bajyanwaga bucakara muri Amerika bavanywe muri Afurika. Nuko abyemerewe n'abakuru b'umuryango, Pierre Claver yiyemeje kwitangira abo birabura batabarika bacuruzwaga muri Amerika. Abo bantu bamuteye impuhwe nyinshi, abona ari ngombwa ko yagira icyo abamarira. Bose bambukiraga ku cyambu cya Cartagena aho yabaga, ababaga bataguye mu nzira bakagera ari indembe kubera inzara n'urugendo, kuza baboshye mu mato, mbese bafashwe ikinyamaswa. Buri munsi hageraga amajana y'abirabura bagiye gucuruzwa muri Amerika, bose bazanywe no gukora imirimo y'ubucakara. Inama nziza mu kwitangira icyo gikorwa cyo gufasha abo birabura yazihabwaga n'umusaserdoti mugenzi we witwaga Sandoval, yari yarasanze aho ngaho i Cartagena. Pierre Claver yitangiye kugoboka izo ngorwa z'abirabura mu miroho itavugwa, haba mu kubarwaza, mu kubasanganirisha icyo kurya n'icyo kunywa, imiti ibavura, nyuma akagerekaho no kubigisha ivanjiri. Iyo neza ye yatumye haboneka abakristo benshi muri bo, ku buryo yabatije abagera ku 300,000. Mu gihe kandi babaga batangiye imirimo kwa ba shebuja, nabwo ntago yabarekaga, ahubwo yahoraga aharanira ko bafatwa neza kandi ko bakubahwa nk'abantu nabo baremwe mu ishusho y'Imana. Pierre Claver ntago yigishaga abo birabura gusa, ahubwo yigishaga na ba shebuja, abasaba gufata neza abo birabura kuko nabo ari abantu nabo baremwe mu ishusho y'Imana. Yarwanyije cyane icuruzwa ry'abirabura kuko yigishaga ko bose ari abantu kimwe, ko bagomba gufatwa nk'abakozi kandi uburenganzira bwabo bugaharanirwa nk'abantu kimwe n'abandi. Ubwo butumwa bwo kwitangira abirabura baba ababaga bagejejwe ku cyambu, abagezaho ibiryo, imiti no kubigisha ndetse no kubakurikirana aho babaga baragiye kwa ba shebuja no kwigisha ba shebuja, ubwo butumwa yabukoze imyaka igera kuri 40. Yitabye Imana ari umukambwe w'imyaka 74. Ni Papa Leo wa 13 wamushyize mu rwego rw'abatagatifu mwaka w'1888. Umunsi mwiza kubahimbaza abazi n'aba batagatifu, abitwa ba Pierre Claver, abitwa ba Omer,
abitwa ba Osman na Osane. Namwe mwari munteza amatwi umunsi mwiza, mwari kumwe na Padri Janvier naho ubutaha.